Ahubwo reka nkubaze, buriya nk'iyi myenda urindiye ngo bazaguhe notification, ngo bakubwire ngo umukiriya wacu imyenda waguze irashaje, irashaje in real life? Ese iyi kari yo mu cyaro, ubu kugira ngo mbe nkamwe mu Dore njyewe buriya gutya iyi myenda niyo muri karitsiye. Ninjya gusenga mpite nyikuramo, nambara indi myenda imeze neza. Wowe ntabwo nakwambara indi myenda. Ariko nawe reka nkubwire, niba nkaho ufite nk'imigurube, nkaho upfuye, iriya ngurube ubundi zamara iki? Nese nta bana nabyaye? Ah, nta bari abana ko njye numva n'amakuru se ngo ntabwo ari wowe wababyaye. None ninde? Bariya ntabwo ari abawe. Azi inkingi isaza, nkaho ubundi wabyara abana, bariya abana ni beza, ntabwo basa nawe. Dore ukuntu usa. Nese bivuga ko ari umugore wanjye yagiye hanze? Oya, niyo yaje mu nzu, ahubwo bo bamusanga ahari. Nazo ni ngombwa bamusange hanze. Ah, shana. Ahubwo reka nkubwire, ubundi wazanga biha bwana, si twabanye neza biha? Nese niba twarabanye neza, wuko wigiriye mu mujyi? Uya mu mujyi, ariko nta muntu uje wibagirwa biwabo. Zanga biri kibwana, ni ukuri pe, umenye ikibwana kimwe cy'ingurube. Nuko njyewe umpa iki? Iki? Nzakwitura n'ikibwagura hajya, si ukubwagura, ni uguturaga. None nta buri kintu nguha? Oya sha. Cyangwa nzaguha agatelefone? Eh, ahubwo turufonisha. Umpe ikibwana, njyewe nguhe telefone. Ari na telefone ziba zifite n'amatoroshi. Uzi telefone ifite itoroshi, wowe urayizi? Nitoroshi? Nyine ugatorosha niyo iri niyo. Niyo ari nijoro ubu nkatorosha. Niyo nta mayinite waba ufite, ugatorosha icyemera. Ah, ampfa. Kati mwebwe amuje, njye ntabwo agatelefone ukamuriza ikibwana kimwe. Ariko sha, kuki nkinishaga? Ntuzi, ariko umvuga. Ikibwana kiguraga amafaranga 15,000. Ndetse cyo telefone yose zigura angahe? Nese ziriya turufona ubundi namenya no kuyikoresha? Nayikwigisha, rero nananirwa kuyikwigisha. Ariko namwe abantu bose mwigize abarimu, ubu si buri wese azaba umwarimu? Ariko ikibazo, abantu bo mu cyaro nkawe ufite ingurube, deba nk'ibipira uburyo byacitse, ntabwo wagurisha n'ikibwana kimwe ngo ugure imyenda. Ahubwo niyo wagurishije ni ukugura urwagwa gusa, nawe mwaba ari. Ariko ingurube nzaja ndazijya. Nese ako kabenzi ko nari mbaga ngaherutse? Wowe wafata ingurube ukayijya n'ukuntu mbazi mwebwe, we ntabwo wayigurisha. Ahubwo wowe unayigurishije wakongera ukagura mw'indi mbwana ya kizungu, nimba ari imbwana ya kizungu. We ntabwo nkeka ko wowe wagurisha ngo ugure ikindi kintu. Nje ntagurisha se? None uzi ko njyaga iwawe? No kuninza zose, ubundi ugiye he? Nta ni mu ngurube zawe Nje ugiye? Ngiye mu ngurube zanjye nyine. Ahubwo nari nibagiwe. Wanantinjije. Ariko reka nkubwire bihe, niri kukubwira, bano basaza baje batubwira inkuru nyinshi, ariko izo zose nzemeye pe. Oya, kubesha. Eh, sha, twe twarakoze kuva kera. Si mwakoze iki muri? Reba ziriya ndege ngo niba ari za drone. Iki? Drone. Drone. Muri kutubesha. Iriya igendagamo, nubwo ubu isigaye inakoreshwa ikoranabuhanga. Akabura uzi kuba neza nkadasembuka nkataja hasi kandi iri gucumba. Ukagira ute? Nkasimbuka kanjya hasi ngatabiramo. Yabaye iki? Uvuye mu ndege? Yabaye mu ndege. Oya, ntabwo ari kuvuga ngo ni indege, baranayirasaga nka guca yahanuka, nkamanuka ndi kwisunika sha, kugira itagwa nkayifata neza. Ego kinyuma. Akabura mucumba ibi byo ibisoza biri kutubesha wayidurira. Ariko ubu ndi muranabizi, uriya perezida wa Amerika nijye wanamwimitse kugira ngo nabyemere. Umwanya ngo mbyi amafaranga mwana yishyuye se ntanyambuye se? Arakwambuye. Ibisoza biri kubesha. Njye ndambiwe ibinyoma by'ibisaza, mwa bisaza. Kubesha. Njumva njyewe mu ntambara ya Shikaramu na Hitirene, uzi ibintu nakoze? Wakoze iki? Ewe we, nageraga ku kibabi. Ganyumvira. Izi nkuru ndazirambiwe, twiganirire cyane tumuguma, mwa bisaza mwe. Nk'umuco. Ndi kukumva. Iyo umbonye buriya utekerezaga iki? Njye mpita ntekereza ko ndi hamwe n'umutindi. None se iyo wibonye ukandeba, ukareba na nyoko, buriya utekerezaga ngute? None ubundi ndeka nkubwire, ubundi mwese sinabatinda, wowe uri umutimbwe n'amafaranga ugira, ubundi nkawe wambyaye. Sha, wamenye ukuntu nyoko namujinjuye? Uzongere kumbyara wowe, ibyo bikoti bishaje nanjye ibi myenda Nzongera yancikiyeho. kukubyara. Imyenda yancikiyeho nawe. None ko nakubwiye nzongera kukubyara, nkubyara Nyine ndi n'ubundi. kukubwira, uzibeshe ukongera kumbyara, niyo haba mu bundi buzima, ukibeshe kumbyara ubwo ruswe nta rumanyo ina riraje. Ariko ubundi iyo urebye ku isi ubonaga atari heza. Ni heza se ngo wageze ku isi? Iyi si se ni iyawe? Ni hano hantu turi, mu kanya bagiye kutwirukana ngo ntitwabuze amafaranga yo Abakisi gukora. Abaki ntawe ninde se wandenze amavi? Ntawe wandenze amavi sha. Ariko uba wigize umusore, ejo bundi kwagwanya na ntuzi na zirimo abagabo akagukubita ugatangira kumuruma. Hari umugabo uje urumana? Oya, ibyo wari urabizanye, ibyo ni twe turi kuvuga. Nabera niwo nabonye akagabo kanoshana, uranoshana. None se Umugabo w'umugabo akanoshana, baragukubise ari yewe ngo mucinye ngo muze mumungure hejuru, uzongere kuzajya umume kwanza. Njye ntabwo nshaka n'inkuru zawe. Cyo nyumvira, arega iyo bagukubise nawe wirwanagaho wanamuruma. Ati, urakaruma inkomo.